kaze mu kiganiro We Remain cyo kuri uyu munsi tugaruka ku gitabo cyanditswe n'umunye Kongo Fidel Sebahizi hamwe n'ubuzima bwiwe ni munzi iva mu bwoko bw'abanyamurenge yahungiye mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika haraheze imyaka irenga 17 inyuma yo kurokoka ubwicanyi bwakorewe abanyamurenge bari bahungiye mu burengero bw'u Burundi hafi y'ugabano rwa Kongo mu Gatumba Fidel Sebahizi yanditse ku gitabo kivuga ku kuva mu mukungugu umuyonga cyangwa umunyota maze umuntu agasubira kwirema muri kino kiganiro aratubwira ibyaranze ubuzima bwiwe akanavuga impamvu zamutumye kwandika igitabo afatiye kuri ayo majambo kanuni Fidel Sebahizi wewe uri umwe mu bantu bahunze igihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo mu buseruko bw'ico gihugu mu ntara ya Kivu y'ubumanuko uba mu bantu bahuye n'ivyaga makuba no vuga canka kaga kashitse mu Gatumba mwaka wa 2004 aho ikambi yarimwo abanyamurenge yatewe mu burengero bw'u Burundi hafa abantu barenga 165 munyuma waraje mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika inyuma iyo myaka no vuga nti reka ngukeze kwe utaheranywe n'agahinda wanditse igitabo gikomeye kubatazi ico gitabo wacise gute ya murakoze cyane Eloge igitabo cyanditse mu rurimi rw'Ikinyereza nakise ngo Creating a Life from the Ashes a Memoir cyangwa se no kurema ubuzima ubukuye mu mukungu cyangwa se mu muyonga umuyonga ni ijambo ryiza egome ukurema ubuzima cyanke ukwigira ubikuye mu munyota cyangwa umuyonga watubwira igituma wahisemwo cyanke wagize icyo no kwita nka inspiration yo kwandika igitabo kivuga ukurema ubuzima ubikuye mu muyonga nkuko bivuze utavuga uti ukurema ubuzima bushasha intambwe yindi ni iki cyagutumye urakoze wabivuze neza wabisobanuye yuko ndu mucika cumu ry'ubwicanyi bwa genocide yakorewe abanyamurenge mu nkambi mu Gatumba iyo nkambi rero imaze guterwa nkuko abantu babizi twari dufite inkambi zibiri inkambi yari irimo abanyamurenge n'iyindi yari irimo impunzi z'abarundi zari ko zitahuka ariko baje gutera inkambi baje kudutera bateye inkambi yari irimo abanyamurenge gusa ihinduka umuyonga masa abiri cyangwa se arenzeho bukeya iyo kambi yari imaze guhinduka umuyonga kwita igitabo gutyo iryo zina cyangwa se uwo mutwe cyangwa se iyo title umuyonga nubwo aho ngaho ariho inspiration cyangwa se igitekerezo cyavuye cyane cyo kwita igitabo iryo zina ubuzima bwanje bwose nasubiye inyuma ntekereza ubuzima bwanje nsanga navuye mu miyonga myinshi nasimbutse imiyonga myinshi cyangwa se nasimbutse impfu nyinshi aho ubuzima bwanje nabonaga yuko bwarangiye kandi umuyonga mvuga urashobora kuba umuyonga ufatika nk'uwo narivuzeho muri iyo kambi urashobora kandi no kubona umuyonga wo gutangirira kuri zero wo gutangirira ku busa ibibazo twahuye nabyo intambara twahuye nazo mu Gatumba ntabwo ariho narokokeye gusa cyangwa se nabonye urupfu ngibuka Bukavu muri 2004 mbere y'uko nja mu Gatumba nabonye urupfu n'amaso yanje ndarusimbuka uwo nawo ni nk'umuyonga kubera yuko ibintu byose byabaga nk'aho bitangiye kuri zero aho ngaho niho nakuye igitekerezo cyangwa se inspiration ariko kandi maze kugera hano muri Amerika tuja ku masomo n'abandi banafunzi hano muri Amerika bakubazaga amateka cyangwa se bakubaza amakuru yawe aho wagize hari ukuntu abantu bakora presentation abanafunzi buri mwana afunze akavuga iyo yavuye aho yakuriye navuga amakuru yanje nkabona abaye masha mu bantu bose nkabona abantu banteze amatwi cyane mu gihe abandi bavuga ngo nakuriye hano ahangaha niho nakuriye niho data yakuriye niho sogokuru yakuriye njyewe bakumva navuye ahantu kure nageze hano ntazi ikingereza bakabona amateka yanje ubuzima bwanje amakuru yanje ari hejuru cyane ngena mpamvu ibona mbikusanya mbishyira hamwe umwaka ushize rero ndavuga atereka ibintu byose mbishyire ku makaratasi nzandike bebe igitabo ego my Fidel wagize aya mahirwe yo gushika muri Amerika ariko ndaza kugwa n'urugendo rurerure wotubwira urugendo wagize imbere yo kuhashika umaze kurokoka ayo mahano yose ego murakoze tumaze guterwa inkambi imaze guterwa muri 2004 mu kwezi k'umunani ku minsi 13 ndi mu bantu ba mbere bageze mu nkambi ikiriko ya kumuriro yuko twebwe twabaga hanze y'inkambi gatoya ariko utaragera muri centre ya Gatumba hari utuzu dukeya twabaga iruhande
twari twegeranye ibira twegeranye n'ibiraro twabaga iruhande rw'ikapi niho twari turyamye muri iyo joro n'abasore mu gihangari cyari kiri aho ngaho noneho baterika inkaba ariho turyamye twari hanze n'abasore urumva ndi mu bantu bake cyane bageze mu nkambi mu minota ya mbere y'inkambi abaduteye bamaze gusubira bamaze guhunga nahageranye n'abasirikare bari batabaye bavuye mu ikambi ya gisirikare urumva ko nabonye ibintu byose abari bakiriko basha abantu bakiriko basha umuriro ukiri kubatwika ubu ntambutse rero nihuse nk'uko warubajije nyuma twaje kuva aho ngaho gatoya iminsi kingana badushyira mu masomo yo muri santere ya Gatumba nyuma baje kutwimurira mu ikambi ya Gihinga imwaro twahamaze igihe kitari kinini cyane yuko muri 2007 nicyo gihe twavuye mu Burundi umuryango wanjye nanjye ubwanjye n'abandi bacikacumu benshi twerekeza muri Amerika abandi baja muri Canada abandi mu bindi bihugu by'Uburaya nicyo gihe nageze hano nageze muri San Diego California mu kwezi kwa kane muri 2007 urugendo rwarurerure cyane rwarurerure ntabwo namenye iyo najaga ntabwo namenye iyo najaga kubera ko ntabwo nasabye iyo nari ngiye urumva banjanye muri San Diego California ntahahisemo ntahasabye yuko ntawampaye mahitamo sinzi niba subije ariko icyo gihe nagereye muri Amerika ibindi nanyuzemo byo kwiga byo kujya ku masomo z'utuzi nabyo nibirebire cyane kugeza aho ngeze unya kumbe turaja guhindukira imbere yuko dukomeza twibutse aho wavuze yuko mu Gatumba hegeranye n'urugano rwa Congo hanyuma mu ikambi ya Gihinga naho hakaba ari mu ntara ya Mwaro hagati na hagati mu gihugu cy'u Burundi ku batahazi imbere yuko tuza kugaruka ku mbere ku bindi bintu bwa Fidele ubu uri umupolisi muri umwe mu miji ya muri Texas muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika watubwira akazi wakinjiyemo ryari n'akazi koroshe kuba umwimukira ugeze no kuri aka kazi ukaba wabifatanyije no kukwiga kuba gufata nk'intwari sinzi simbizi ejo wenda umuntu yabirekira abandi ninjiye mu gipolisi muri mu mwaka w'2017 nicyo gihe ninjiye mu gipolisi nari urumva navuze ko nashikiye muri San Diego California naje kuhimuka muri 2015 nza mu mujyi witwa ngo ni Abilene muri Texas aho niyo naje muri 2015 noneho nabanje gushaka akazi muri prison nkorera urwego rwitwa ngo ni Texas Department of Criminal Justice nkora nk'umucungagereza cyangwa se abo bita correction officer hano nakoze umwaka umwe n'ameza ngahe nyuma nza kumva yuko ntanyuzwe n'akazi nari mfite kari akazi gafite imihangayiko myinshi cyangwa se stress nyinshi kubera yuko nako ndimo wenda gafite stress nyinshi cyane ariko itandukanye mu kwindi level cyangwa se kundi rwego nageze aho ngaho numva yuko ngomba gushaka kandi kazi numvaga yuko ntariko ndi umuntu ukunda kwiga ndi umuntu ukunda gushaka ibintu bishya kwiga ibintu bishya gushakisha experience sha mbona yuko nta experience ndi kukora muri prison n'amategeko ushyira ku bantu bafunzwe abenshi bafunzwe burundu badafite gusohoka bavuga ngo ahangaha ni iwanje aha ni iwacu narashyitse none uwo mushyira amategeko akavuga ati se urambwira ngo ndaryama saa ngapi wowe urashinzwe hano ni iwanje bigeze aho ngaho ndavuga atangaha ibitakigenda umuntu azakora kano kazi imyaka ingahe nunasohoka cyangwa se ukarangije ugiye gukora ibindi bintu iyi experience yo kubwira abantu ngo muraryama saa ngapi murarya saa ngahe muragira gute iyi experience izamfasha mu kandi kazi nzashakisha cyangwa se iyindi mirimo nzaba ngiyemo yuko si ako kazi siko nari ngomba gukora kanyuma wenda ngo kugeza mvuye mu isi urumva natekerezaga kure natekerezaga imbere nzakora iki nzagira gute iyi experience izamarira iki bigeze aho ngaho rero ndamasha nyuzuza application na police department hano muri Abilene muri 2016 cyo gena uje application yebye ariko 2017 mu kwezi kwa mbere nibwo training yatangiye byari ibintu bikomeye cyane training usanzwe irakomeye uzirangiza umaze gutakaza byibuze nk'igice cy'amapound yawe ubuzima bw'umubiri wawe umaze kuyatakaza ariko nk'uko wari uvuze nk'umwimukira nahuye n'ibibazo byinshi nahuye n'imbogamizi nyinshi ururimi accent n'ubu nyine ndacyayifite mu kazi hari igihe mvugisha umuntu bwa mbere akumva kabona ntariko yanyumva neza kubera accent yanjye itari kingereza cyahantu cyangwa se cy'umwimukira cyangwa nako cy'umuntu wavukiye hantu urumva rero mu kwa mbere kugeza mu kwa karindwi training y'ibanze yari irangiye
kuva mu kwa karindwi kugeza hafi mu kwa cumi na kumwe twari turi muri fase ya kabiri ya training cyangwa se training yo mu ibarabara kugeza n'uyu munsi rero ndacyari muri ako kazi ariko rero nagiye ku masomo nyine nkomeza kwiga kugeza ndangije mu mezi make yashize ego twabonye ko igipolisi department ya polisi yo ngaho muri Abilene ku rubuga rwayo rwa X rwahoze rwitwa Twitter novuga ntibagushimagije pe mu bintu banditse bagushimagije bavuga ko uri intangarugero ku bantu novuga nti birengeye canke barengeye amabi n'amahano babonye baciyemo bakiyubaka hijya kwiyubaka bakubaka n'abandi uyu munsi udukiriye muri make kuki sinibaza ko ari buri muntu wese igipolisi cyangwa ahantu akorera bashimagiza naho aba yashitse ku bintu sinovuga ngo umuntu wa mbere mu bintu mu buzi haba mu mashyirahamwe abaronse diplome nibaza ko hari impamvu yatumye igipolisi kigenda kikandika kikavuga kiti uyu muntu ni intangarugero nk'uko nabivuze mu kwiyubaka akarengera amahano n'amabi yabayemo kugira ngo ubuzima bwe bugire bushasha ariko anazane impact ku buzima bw'abandi bantu nk'uko bavuze uwo ducira muri make ku batabibonye ko nabonye ko bavuga ko hariho naho wawanse kwishimagiza hariho ibintu bitari bikukora cyane cyane mu gihe uriko uraraba ibibazo byabimukira urakoze cyane loje iryo tangazo ryaje nk'uko rivuze mu minsi nk'ibiri ishize cyangwa umwe niba ashobora kuba ari ejo cyangwa ejo bundi ryasohotse igipolisi nyine kikandika gutyo cyangwa se urwego rwa polisi hano muri mujyi urebye bamaze kumbona narabafashije cyane nafashije departement hano cyane cyane mu bijyanye n'indimi mvuga zo mu karere k'iwacu muri Afurika Central mu karere k'ibiyaga bigari indimi tuvuga igiswahili ikirundi ikinyarwanda ikinyamurenge harimo n'igifaransa nubwo tumaze kukibagirwa noneho rero ntekereza yuko nafashije cyane departement hari n'igihe mba ndi wofunda ari mu kazi bakanyiyambaza bakampamagara bakambwira ati duhuye n'umuntu hano n'umwimukira ururimi uraruvuga bakambaza ko bati ndaruvuga akenshi ngasobanura kuri telefone byaba ari ngombwa ndi mu kazi ho iyo haje habe n'ubwo haba ari mu gace ndashinzwe iyo haje ikibazo muri polisi kirebana n'abimukira barantuma nkagenda akaba ari njye uje kugikemura kubera yuko mba numvikana na wa muntu kandi wa muntu akumva yuko atarenganye akumva yuko ari kuvugana n'umuntu wiwabo mu rurimi yumva mu rurimi abohotse kuvuga wenyine noneho ubusanzwe ahubwo natsanze hano iwacu muri uyu mujyi nabaye umwimukira wa mbere apana umwimukira uva muri Afurika umwimukira uva mu kindi gihugu muri hanze ya Amerika wabaye uwa mbere kwinjira mu gipolisi hano tekereza wenda ko ariyo mpamvu tekereza wenda ko ariyo mpamvu bari babonye umuntu uvuye ahandi hantu kandi wabagiriye umumaro kugira ngo nganirize cyangwa se nite ku bibazo z'abimukira hano mu muhana mu mujyi hano tekereza ko ariyo mpamvu ariko yashobora kuba wenda ari iyindi mpamvu urumva iyo umuntu azanye ikintu gisha kikagirira abantu akamaro hari ukuntu nyine bakubona bakavuga uti uyu muntu twamukuye handi ni handi yova iyo ataje kuwaba wenda n'indi uba uri gukora ibintu wenda ariko akora ntekereza ko ariyo mpamvu babivuze gutyo umuntu aravye mu gitabo cyawe hariho ibintu yovuga naho bigoye kumbure gushyira mu rurimi rw'iwacu hari aho ushimangira uvuga uti mu rurimi rw'icyongereza tugerageza kubishyira mu rurimi rw'iwacu aho uvuga uti avoiding challenges can lead to greater difficulties najya iyo Alexander ifise mpava nsanga ntarabivuze neza ariko novuga nti nk'uguhunga sinzi guhunga inzitizi wavuga uti inzitizi si ukuzihunga no kuzegera kugira zikemurwe nibyo ngizo bisobanuye neza cyane nibyo ngizo nicyo nzi urashatse kuvuga aho kugira ngo uhunge inzitizi ahubwo wakwira kuzisanga kugira ngo uzisanganire zikina kure wenda kugira ngo uhangane nazo aho ngaho yuko kuzihunga hari igihe uzihunga zikagukurikira ndetse n'iyo uhunga ugasanga hari izindi z'ubundi bwoko aho kugira ngo uhunge iyo uhunze usange hari izindi kandi na za zindi wahunze zigusange usange noneho wagize nyinshi cyane kurushaho wahagarara ugahangana na za zindi iyo uhanganye na za zindi uhawe ubona imbere yawe bituma na za zindi zindi wari gusanga uhunga udahura nazo ndatanga urugero rufatika
ndibuka ndi muri training cyangwa ya muri phase ya kabiri cyangwa cyo cya kabiri cha training cyo mwibarabara kuba uri mu modoka wicaranye numu officier ugutraininga uri mu kuntu hausubiza uko ibyo kuntu twaye modoka uri mu kuntu uja gukemura ibibazo uhagarara gusaka kuri kuntu uri gukora aguheza amanota agira gute. Ndibuka ko nahuye n'ikibazo cha accent ngo narabivuze ikibazo cyo kuvuga ururimi rw'ikingereza ariko karufu ukabivuga mu buryo bumvari batabyumva neza bumva yuko uri kukocanya twe tuzita gukocanya mu kinyamurenge ni ngo kuvuga ikintu ukakivuga mu bundi buryo umuntu yacumva kumva ushatse kuvuga cya kindi ariko ntukivuze kuko yagitekerezaga cyangwa nkuko akivuga urasa ku ntego ku ijambo ukoresheje amajambo kanoni y'abo bantu yego cyangwa se uburyo iryo jambo rivuga noneho icyo kibazo nahuye n'icyo gisitaza nahuye n'iyo struggle noneho navuga ku cumbo mpamagara ku cumbo cyangwa nsubiza ku cumbo abo mpamagaye baba ari abapolisi dukorana cyangwa se aba ari kuri station dispatch na hantu bakiriye ariya ma 911 calls nabahamagara cyangwa se nabitaba ku cumbo kuri radiyo y'akazi ntibanyumva izo shaka kuvuga ntibumve message ntibumve ubutumwa bwanjye kubera yuko niko kuvuga ati uyu muntu wavuga ibintu ni ibiki ko wabivuga uko bitagomba kuvugika mvura n'icyo kibazo kugezaho ndibuka yuko na byageraga n'igihe kimwe nja kuri station kuri police station ngakoresha telefone kugira ngo ubutumwa bwanjye mutange neza nitonze nta gahutihuti muri makeya navuye mu ibarabara nagiye kuri police station cyangwa se ku cyicaro cya polisi ngakoresha telefone bukeya nitonze kugira ngo banyumve icyo ushaka kuvuga. Ibyo bintu rero iyo ndahagarara ngo ndware n'icyo kintu mvuge ngo iyi ni struggle, iki ni kisitaza, iki ni kibazo mpuye nacyo mu kazi ariko kandi si ububiye gito si ukunanirwa gukora ururimi narujemo mfite imyaka 25 ntangira kukwiga natono ngatekereza icyamfasha ngatekereza nkavuga ese umuzungu yogenda akagera mu bijumbi wacu iwe ntizomugora nk'uko ubingoye nawe kuvuga ngo avuga ikinyamurenga ari mu bijumbi zomugora ku buryo aja kwirwanka agahunga. Ariko ndavuga ati ese iyo mvunga icyo gihe nkagerageza kwitaza cyaki ya struggle cyaki sitaza mpuye nacyo akazi simba ngakozima nk'arimo n'ubunyi imba narakwitinze cyangwa se imba naragahagaritse imba narasezeye nkavuga ngo bisibyanje ariko se nsubire muri hakurya navuze rero iyo mfungiye icyo kibazo nkagihunga ntabwo cyari kuba gikemutse kubera yuko icyo kibazo cy'ururimi cyari kunkurikira kagisanga no mu tundi tuzi najyaga gushaka. Niyo mvuga rero yuko niba ubonye struggle imbere yawe ubonye igisitaza imbere yawe hagara ruhangane nacu yuko kugihunga ntabwo ariko kukikemura ahubwo uragihunga ugasanga ibindi iyo uhungiye nacyo kikagukurikira inyuma ugasanga noneho wigoye cyane. Mu ndunduro y'igitabo cyawe kandi ga Fidele ndabivuga mu majambo y'icyongereza tugaze kuyasigura ko ururimi kujya abafaransa bavuga ngo traduire c'est trahir biranavuga ku kijyanye n'icyo mu cyongereza bati the power of rejecting excuses and embracing responsibility novuga nti ubushobozi bwo kugwanya urwitwazo ni ikintu kiri mu bintu cyankoze ko nacyo cyane igitabo ubwacyo n'igitangaza mu nyuma tubaza kubwira abantu aho bogisanga n'ingene kigurwa urahashimangira ukavuga ko urwitwazo ata muntu umwe afite urwitwazo bwo guherana n'agahinda. Urakoze cyane Loji. Icyo kibazo kiratureba twebwe cyane abimukira impunzi muri kino gihugu cya Amerika ariko kandi kinareba n'abasangwa cyangwa se abo twita abazungu wenda n'abirabura n'abandi abo twita abanyirigihugu. Urwitwazo kugira urwitwazo mu buzima bwawe hari igihe uganiriza umuntu wamuganiriza akakubwira impamvu ntagiye ku masomo ngo ni uko mfite amafakture menshi nuko mfite amabilizi menshi nishura amafaranga menshi ngomba gukora ndetse akaba n'ubwo akubwira ati mfite bene wacu muri Afurika ngomba kubeshaho iki n'iki nta mwanya urwo ni urwitwazo rudafite ishingiro. Mu gitabo ndabisobanura neza ukuntu hari ibintu byinshi nirengagije hari ibintu byinshi nari mfite uburenganzira bwo kugira urwitwazo kandi bigacamo kandi bikumvikana n'abantu banyumva bakavuga ngo n'ubundi ntibari kubishobora komera nta kundi birari byinshi cyane ari kugira urwitwazo ariko sinahisemo kugira urwitwazo kubera yuko urwitwazo ni intege nkeya urwitwazo
ubushanga no kugira no kwanga gukora ifuri icugo ico arukuye gukora ariko witwaje rwarwitwazo kugira ngo rutwikire ureke kugaragara yuko uri umunyantege nke cyangwa se wanani gukora ikintu runaka unateye imbabazi cyangwa impuhwe aha utera abantu imbabazi utera abantu impuhwe bavuge ngo eh birumvikana ariko njewe mpagaze n'amaguru yanjye yombi mvuga yuko tarwitwazo na rumwe impunzi cyangwa se umwimukira kanje afite muri kino gihugu cyo kunani kuvuga ngo nani kwigaje ku masomo cyangwa aharandika ikintu runaka tarwo jewe naciye mu bintu byinshi bikomeye mu buzima byakagombye kumva uburenganzira bwo kwitwaza muri ubu buzima nk'abandi bose ariko nashatse kugaragariza yuko kugaragariza abantu yuko urwitwazo ni uburenganzira bw'umuntu urwitwazo icakeneye urwitwazo ariko kandi urwitwazo si ikibazo cyo tuma umuntu adatera imbere ngo agire ashaka Ndiye twebwe hari umugani baca sinzi hakurya mu banyamurenge ingene mu buca ariko mu kirundi bavuga ngo ntabuye riri mu mugongo ikintu wakoze kibona birerekana ko atabuye riri mu mugongo hari ugushaka umuntu wese arashobora gushika ku ndoto ziwe nkuko wagiye kubivuga mbega wari warigeze wimvira ko umunsi muzokwandika igitabo mu buzima bwawe gafite oya ntabwo nigeze mbitekereza wenda simbyibuka ariko gusa nahoraga ngiri inyota yo kujya ku masomo nahoraga ngiri inyota yo kwiga muri Kongo nabyibuka nje nigiye uvira primaire nayigiye iwacu mu Bijombo ariko secondaire nayigiye uvira ariko narangije diplome narangije secondaire mwaka wa gatandatu muri secondaire mfite 50% diplome yanjye n'uwinano yanditseho 50% ariko icyo kintu ntabwo kigeze kinshintege ubwo yuko iwacu muri Kongo abantu benshi banyumva bazi ukuntu muri Kongo tuvuga ngo amasomo muri Kongo aragoye diplome ya Kongo iragoye gufata ukavuga ngo iragoye urwo rundi rwitwazo wenda ukavugira iragoye gufata ngo ndagutahuzwe cyane twebwe mu banyamurenge reka mvuge kano kantu kubera imyaka myinshi yo gutotezwa hari n'igihe twibwiraga yuko wenda amazina yacu bashobora kuyashingiraho kugira ngo batwimeza diplome urumva hari n'igihe nzanumva bamwe ngo bagaze bahindura amazina bagiye gukora examen d'etat bagahindura amazina bakazana amazina yahariye nyine yandimo kugira ngo nibigeririya bitazabagora kubona diplome sizo ariko nubwo nafashe na 50% diplome d'etat muri Congo ntibyanshi intege ngeze hano muri Amerika ngo numve yuko ndi umwana afunzi udashoboye oya ahubwo PhD yanje doktora yanje degree nayirangije mfite hafi ipursa 97% gutyo urumva icyo nshatse kubivuga no kugira ute ntabwo ari ukwirata ariko nashaka yahandi ni muri wa murongo ndari kumvuga yuko tarwitwaza umuntu yagira kuko kuranirwa kwiga cyangwa kuranirwa kwiteza imbere no kugera aho umuntu ashaka kugera kubera yuko ndi urugero ruhari ruhumeka ibyo nagezeho nabigezeho kubera determination kubera kwitanga no kuvuga ngo iki kintu ndakigeraho byanga byakunda ariko ntabwo nigeze ntekereza kwandika igitabo kuko nari warubajije izo byaje bisanga wa mutwaro cyangwa se ijya determination ari ifite yo kuja ku masomo no kwiga Fidele umuntu yavuga ati ubuzima bwa Sebahizi nubwo kuvuguriza inzitizi nibimubangamira mu nzira kugira ngo ashe kucashaka niko ubivuze gutyo ntubuvuze nabi cyangwa se tubisobanuye nabi niko tekereza yewe icyo abazungu cyangwa se muri mikwicho ngereza bita challenge sinzi ni cyangwa se niko kugerageza abandi bantu sinzi uko mubivuga wenda niba ari jambo mfite mu kirundi tutusha amajambo ndashobora kuvuga yuko ari challenge ubuzima bwanje naho nageze n'ibyo nakoze ndi challenge ndetse na challenge ngabantu ndapima abantu ndagerageza abantu bumva yuko bafite urwitwazo bwo kutagira icyo bakora mfite abantu benshi bagiye bagendera ku na inspiringe cyangwa se nateye intege hari abo nzi nagiye numva ntanazi tutaziranye imbona nkubone ariko bagiye bumva ibyo nagezeho cyangwa se uko nakoze bigatuma baje mu murongo mwiza hariho n'abo dukorana hano twatangiye training badafite na college imyaka ibiri ya college ariko ubu nyine ejo bundi umwe yarambwiye ati nasubiye ku masomo kubera wowe njyewe rero nkavuga ngo ubuzima bwanjye nibyo nagezeho si ukubyiratana si ukwishyira hejuru
ariko ni challenge no gu challenginga umuntu wese wumva yuko afite urwitwazo rwo kutagiraho yogera kubera ibyo yita imbogamizi cyangwa se urwitwazo rwa rwo rwose yazana ni challenge no gu challenginga abantu kugira ngo wumve yuko nta rwitwazo waramuka gusobanura ugafata umwanzuro wo kuvuga ngo tukeneye kwiteza imbere tukeneye gutera imbere tukeneye kwiga tukeneye kubushaka kuba we cyangwa se kugera ushaka kugera ubwo ni uburenganzira bwawe n'amahitamo yawe ariko ndahamye yuko bishoboka cyane cyane muri ino bihugu by'unga Amerika kifite opportunities zigenda n'amaguru zabuza bazikoresha abantu bakora muri izo nzego z'iwanyu akenshi barisanga muri politiki binjiye kandi baba biza babona ibitagenda ibyo bakosora bafite amahirwe menshi uribaza ko umunsi umwe uhereye aho ba Bilen ushobora kwisanga uri mu bantu bitoza ku bibanza kanaka simbitekereza ntabwo biri muri gahunda yanje ahubwo gihe nikigera isi igenze nk'uko abantu babitekereza cyangwa se babyifuza ahubwo umuntu yazasubira imuhira yazataha imuhira iwacu umuntu akaja gutunganya cyangwa se kugerageza gufasha abandi bene gihugu gushira ku murongo ibintu muri Kongo iwacu ahubwo aho ngaho ariko hano nta sinzi ibintu birahinduka ubuzima burahinduka birashoboka ariko ntabwo mfite muri gahunda ubuze muhira ntitwabivuze ko cyane ariko muri make tugana ku musozo bijomba huva wa munyonta twavuga wa muyonga twavuga wahabaye novuga mu buryo bwo haratwitswe hongera haba karengane ni wa munyota twavuga mu buryo bubiri tugitangura ni iyihe message n'ubuhe butumwa wohereza cyane cyane abakiri basigaye hariya mu bijombo ukuye no mu bijombo ho nyine ndahandi mu yindi mihana mu bijombo reka mpere mu bijombo n'urugero ruvuze habaye umunyota habaye umuyonga building isigaye cyangwa se inyubako yonyine isigaye mu muhana ni kanisa ryacu kanisa navukiyemo na nigiyemo Sunday school niriyo yonyine rigihagaze ukwiye yuko ryangise imiryango yakuweho urumva amadirisha yakuweho indaraza zaribwe n'ibindi niyo nyubako yonyine ihagaraje mu muhana iyindi mihana yose uguhera aho ngaho muri umuhana nkayo santre mu bijya bijombo n'indi mihana yose ikikije yahindutse imirimo ubunyine hingwamo n'abaturanyi bacu barayihingamo ubutumwa natanga ngo kuba ruvuze haba abari abakiri iwacu haba n'abarino twekakubwira gutya ntabwo nigeze ntekereza gutura hano no gusazira hano muri Amerika igihe cyose kuva nagera hano muri 2007 numvaga yuko ndi umushitsi ndi umwimukira ndi impunzi niyo mpamvu n'ubunyine nkikoresheje ijambo kandi numva yuko mfite fiyeri yo kurikoresha kubera yuko n'ubundi ndiyo ndi impunzi muri kino gihugu ndi umwimukira ndi umuntu waje guhaha ndi umuntu waje gushaka ubwenge ndi umuntu waje gushaka ubumenyi ndi umuntu waje gushaka experience umuntu waje kubaka ubufuti ariko ejo n'ejo bundi sotaha haba mu bijombo n'ahandi tuzahubaka igihe nikigira Fidele Sebahizi wakoze ubugano wahaye Amujamba Afrika ariko imbere y'uko dusoza nashaka ubugira ariko batwumviriza aho bashobora gutora igitabo cyawe uko kigurwa igitabo kiri kuri website ya Amazon kuko wenda urashobora gukoresha ifoto wenda sinzi uburyo wakibereka cyangwa se wandika sinzi cyitwa Creating a Life from the Ashes a Memoir kiri kuri Amazon ni website idandaza ibitabo n'ibindi byashara byinshi cyangwa se ibindi bicuruzwa byinshi niho gishobora kubonerwa gikozwe mu buryo butandukanye nabwo bugihesha ibiciro bitandukanye kubu nyine igiciro gisanzwe cy'igitabo gifite iganda cyangwa se cover yoroheje kiri ku madorari 9 n'amasenti 99 rukuvuga ngo ikidorari 10 ushizeho n'amatax icyo bita hard cover cyangwa se ikiganda gikomeye kiri ku idorari 15 n'amasenti 99 wongeyeho n'amatax ntazi iyindi version cyangwa se iyindi format ihari cyangwa se ubundi buryo gitabo gikozemo ni abantu bakunda gusoma ibitabo bakoresheje iPad cyangwa telefone cyangwa computer ubwo buryo nabwo burahari kuri Amazon wakidownloadinga ukagisoma ukakigendana ariko abantu benshi bakunda gusoma ibitabo cyane usanga bakunda igitabo gifatika n'amaboko ku buryo wandika ukazusurinya hanganahanahana ariko nuko n'igitabo kimeze kandi birushaho kibona hariho na website y'igitabo bwacu yitwa Creating a Life from the Ashes ni jambo rimwe.com
aho naho wagiye wabona andi makuru menshi n'uburyo bwo kunyandikira bibaye ngombwa. Urakoze. Urakoze cyane kuri gano haye Amujambo Africa, ukomeze usangane ubere urugero abatari bake. Urakoze cyane elogika neza ku mwanya muduhaye. Mwakoze mwebwe mwese mwakurikiye ikiganiro wiriwe main cyo kuri uyu munsi. Eloge uri kane neza nakibateguriye, ndabivurije umunsi mwiza mu byanyu no mu banyu. Na utaha mu nimero nshasha ikindi kiganiro.